What? Hey! Rebera uyu muhambirwa ndagaswingingi agiwe uvuye he waruhambirwa wese uvuye wa kigoryi urabona uko iba cyiza kingonga sha urubavu rurakebanye ni ukuri we ibangwi kwihangana birananiwe uzi ko kimvunye se ubundi rwahubukaga rujya hehe asiba noneho ntabwo uzi ibintu bibaye wa muginga we ubundi wowe uvuye he? Njyewe na sinabwo uzi ko twa tuvuga ko tugiye kwiba. None se uribye ibyo uzanye bere he? Aho mvuye umuhambirwa ngiye mbonye bazuka rumena amabuye cya kibura kimwe cy'umutozo ungana gutya minireke 47 mbonye uyibonye hehe se wa muginga we? Nyine hari aho nari aho nari ngiye ngiye kwiba niho nyibonye. Uzi ko wa muginga we banshyize intoryi mo gerenade mwana, gerenade y'intoryi nako intoryi mu ntoryi nako gwiki harya ubwo gerenade mu ntoryi bayisesekamo mbona rwa gerenade runini rupima ibiro 100. Ugiye kwiba ahagana he se wowe? Ngiye mvuye hariya hirya mu ntuza kandi nanjye ariho mvuye. Hehe se wa kigoryi? Hariya kwa wa Museveni. Ngewe ni gute mpanga kujya? Oya ntabwo ndi kubyumva neza. Ngewe uvuye he kwiba he? Ngewe mvuye kwiba kwa Damuru w'Umuseveni uriya nyine. Ibyo wibye uzanye se biri he? Ese nibyo nyine ko mpise mbona urunugu rw'ubunda ruri guhinguka kurya ku nzu nkahita nirukanka. Ubu ngo bari baguteze umuntu uza uriye sine ambushi. Noneho njye ntabyo uzi rero. Ngewe ndagiye nkihagera wumva mbona besita ibibunda bya rumena amabuye, mbona gerenade hariya, mbona n'indi hariya, mbona noneho bazanye ibintu mani, bazanye burende barayitereka. Uzi ko bari batwiteguye? Bari batwiteguye pe, kuko ngiye kubona umunwa wa burende gutyo urahingutse ku rukuta aho gata kanjye kararangiye. Mbese njugunye intwaro yanjye nari mfite mba ndirutse. Iyi njugunye ikintu cy'ikibuye nyine nari nitwaye. Noneho njyewe ndahindukiye nihindukiye mba mbonye ntuza mba mbonye ba bandi bitwa ba bandi bitwa ndabibagirwa b'abasirikare ba danje. Noneho tuba turarwanya, noneho abashatse kundashisha ka kabunda kaba kameze gutya kitwa ntuza kitwa niba bakita ngo iki? Pistori. Pistori. Noneho ubwo ngubwo tuba turarwanya bamukubise ikintu cya gutya ijigo ndarijegeza fresh urumva ndijegeje tuba turagundaguranye urumva. Mvura nikanga ariko wasa nk'uwanadukurikiye uzi ko utamenya ibyabariye wowe. Iki se? Ngenda kubwiye ngo ibintu byari bimbayeho. Ubucasi no kuba nabisezera we. Ariko ibyo bintu no kumbwira simbyizeye neza. Njyewe nari mfite ibuye. Ndi kuvuga ngo uwo duhura wese nta kubyitaho ndakimukubita mu mutwe aho kujya bamfate nyine. Sinzi ukuntu mbonye uruntu ruhinguka gutya rw'urubunda ruhinguka gutya ku nzu. Mba ntaye hasi cya kibuye mba nirutse. Uragitaye? Mba nirutse. Harya ni hehe? Si hano kwa Damuru se? Wa kintu niwe nanjye narindi niho nari nagiye ubundi wowe ujya kunyibira ahantu kubera iki? Ese wagiyeyo ryari? Njyewe mvuyeyo none ahangaha mbaye nyikata ku rukuta gutya mbona uruntu rumeze niba ari gerenade niba ari ibuye mbona ruciyeho. Uranyumvira umuhambirwa uzi ko ari njyewe ririya buye rinye ninaze. Zibase se ngewe igiti cyanjye nyitaye he? Igiti? Nari mfite igiti. Uzi ko ariho nkanze wa gicucu mbonye rwa ruti wari ufite ruhinguka gutya ku nzu ngira ngo ni imbunda kumbe ni wari urufite. None ziriya runtu rupima nka toni mwana Kiriya kibuye ni nari ngifite nyine. Ako mwana ubundi kuki ngewe nishakira indaro yo kujya kwiyibira mwana warangiza ukaza Aho ndeba indagaswi mbese ari njye nawe ndagezeyo mbere. Niho hanjye ubundi niho njya kwiba buri gihe noneho wagiyeyo tuzajya dupanga ahantu tujya kwiba ubundi unsanga ahantu mwana. Iyi seta yanjye yari yabuze uburyo nabuze ahantu ndi bwiwe noneho aho niba ko nabimazeyo. Ese niba wabimaze kuki uza kuntera ahanjye urumva tutaraburije? Ese ubu Jean Damuru ejo bundi yatanze ikirego mu nteko avuga yuko ibintu bye bishize munsi nyamimaze so gusubira kumwiba ntagiye kwa murumuna we Damuru uriya. Ako sha mwana wanjye ureka mwana njye reka nkubwire ibyo bintu ngiye sinzabyemera tugiye kwisubiraho tugende dusubireyo ujya ahawe nanjye njya ahanjye. Wowe ushaka kwiba ahantu hari ibintu bihenze rega niyo mpamvu. Nyine njye mba nshaka kwiba za moteri za dinamo. Ugashaka kunjyana mu mafoke n'amapurato hariya kwa ntuzi. Nyine ujya ujyayo nyine, nawe ukoroboza uwo. Akarakuzabaze sha. Ujya umenye ndashaje. Nta seta yawe, ngiye ngomba kujya aho mbonye. Njye reka nkubwire, ibyo bintu ntabwo byasubiramo, je t'en prie, s'il vous plaît. Noneho Izo kavure. kane zawe zivure. Reka twumvikane nyine. Kumvikana iki se? Tugiye gusubirayo kwiba. Nagucapa ubu ngubu. Aho ndebera. Izo Bangladesh nazimena. Mvana imbere. Jye se wagenga. Umva nyine. Izo Bangladesh nazimena. Mvanaho uwo muvunde ngo ni inkweto, umva ukuntu. Umufunde se hari uwo unyoko yanguriye? Isi igirayo. Ariko mwana, ubundi ushaka icyo uza kuntera ahantu hanyuma. Umukanje ubu namubirindira akubuze, nzakwinaze ku gihane ko giye mwana, imbaraga tuba turi nazo, ariko we kusaziye kuyanyata jya ubyemera. Ariko kanyatiye muri nyatiresheni ya nyatiye nyatingi. Umva nyine. Yo. Dupange neza dusubire kwiba nta gukangana. Dore urankanze mu kanya, nari nabariye ka furati ngiye kugaterura, ubu urankanze. Dusubire kwibayo. Tugende, harakwana nibagiwe. Baca umugani mu Kinyarwanda ngo nako mu Kilatini numva ngo tini tini wa tini wa tini wa tini tonto. Ariko iyo migani yawe ubundi ikura ye? Ngo tini tini wa tini tonto wa tini tonto. Ivanaho izo kabiri mwana, ahubwo wowe dukore. Niwongera bisobanuye iki? Niwongera kunkurikira ahantu ngiye, ndagutonora. Ngaho wumva none nitwumvikanye ngo tujye kwibira hamwe. Twende bagabo. Mujya hehe? Mwicara mwabigoryi mwe, igihe mwahereye mwambwa mwe, mwababonye guhera hara hose aho mwagiye. Tubabarire, tubabarire, ntabwo tuzongera nyamuneka. Yewe we, umva tukubwire, tukubwire. Muze mutuzengereje mwambwa mwe. Ibigambo byose mwibaraguzwaga nabumvaga hari aho. Ubundi wowe uri kudushaka hirya, uri kuduhora, ari kuduhora. Gisaza, ndaje nkwice, wenda agasomno, wenda kwica ndakwirega wakese. Ndazi haguruka, bareke pfukama, mupfukama, mufate inyuma mwese. Reba hariya, ureba hariya, ureba. Ubundi wewe wamusaza we, gute umuntu umwe dukubita turi babiri? Pfukama vuba, mugiye kubacisha muri karitsiye mugenda mupfukamye kurinda tugera ku kagari. Ngwiki? Niwe wamufite ngo tujye kwiga. Ndagusukaza nkurusha ubwenge, njye nkurusha ubwenge. Twagiye, mwegera, mwegera vuba cucu, ngiye kubanyuza muri karitsiye tugenda gutya mpaka ku kagari. Tubabariye vuba. Tubabarire. Uraniza nkweto, ubundi wagite vanamo. Tubabarire. Zibagenda.